banyarwanda, banyarwandakazi, inshuti z'u Rwanda. Iyi ni channel y'umuryango uharanira iterambere ryo mu bitekerezo bya buri wese. Niba nawe ushaka guteza imbere abatuye isi, kora subscribe ukurikirana ibiganiro byacu, unaduha ibitekerezo. Rero dutanga ibiganiro byo mu buryo butatu. Tugira ikiganiro ku wa mbere cy'umuryango, tukagira ikiganiro cy'indangagaciro na kirazira ku wa gatatu, tukagira ikiganiro cy'ijambo ry'Imana ku wa gatandatu. Uyu munsi rero tugiye kubagezaho ijambo ry'Imana rivuga kutagirira ubuntu kwishimisha cyangwa kwinezeza. Iryo jambo ry'Imana rigaragara muri Matayo igice cya 6 umurongo wa mbere kugeza ku wa 4. Reka twifashishe Bibiliya tuhasome twihuse, banze dusenge Imana. Mana yacu, turagushimye kandi turaguhimbaje. Gushimiye kuri umwami w'abami, tugushimiye uko uturinda ukira bugacya, uhabwa icyubahiro. Utwongeye n'umwanya wo kongera kumva ijambo ryawe. Reka usobanurire buri muntu wese ibyerekeranye n'iri jambo, kandi uduhereze n'umutima wo kurikurikiza mu izina rya Yesu Kristo, amen. Iri jambo riravuga ngo kudagirira ubuntu kwinezeza. Mwirinde cyane mudakorera ibyo gukiranuka kwanyu imbere y'abantu kugira ngo babarebe, naho ubundi nta ngororano zo mu ijuru yazabaha. Iyo ukoze ibintu ukabikora kugira ngo abantu bakurebe, ntabwo Imana igushima, nta n'ingororano wazabona, koko uba wakoze ushaka ingororano zabo mu isi. Ntabwo so mu ijuru yazaguha ingororano. Niyo mpamvu iri jambo ritubwira ngo ntidukakorere ibyiza imbere y'abantu kugira ngo baturebe. Umurongo wa 2 uravuga ngo kubw'ibyo rero nugira icyo uha umukene, ntukavuze impanda nk'uko indyarya zibigenza mu masinagogi no mu mayira, kugira ngo abantu babashime. Ndababwira ukuri ko baba bamaze guhabwa ingororano zabo. Iyo ukoze cyangwa hari icyo uhaye umukene, ugatangira kuvuza induru, ugatangira kubivuga ku musozi, ntabwo Imana ibigushimira. Bibiliya ikomeza itubwira ngo ukuboko kwawe kw'ibumoso nikugira icyo gukora, ukw'iburyo ntikukakimenye, ahubwo so wo mu ijuru uri ahirengeye aba ari we ubimenya. Aho ngaho nibwo azaguha ingororano. Ndasabira rero buri muntu wese kugira ngo agire neza, kandi nagira neza ntabyirate, ahubwo ategereze Data wo mu ijuru azamuha ingororano. Murakoze cyane. Dusenge. Mana, turagushimye. Iri jambo twumvise ryo kugira neza, abantu bakeneye ubugira neza bwawe n'ubugira neza bw'abantu. Reka uduhe kugira neza kandi ntitubyirate. Icyubahiro ni kibi cyawe. Kubw'ijambo Imana ihabwa icyubahiro. Dusoza babamenyesha ko Cafe Camellia ari resitora ya mbere mu gihugu. Ubaye ukorera mu mujyi Kigali ukagira inzara cyangwa inyota, uhanyure ufate icyo kurya n'icyo kunywa. Murakoze.